Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Kira mahoro ya Kristo muvandimwe. Tutangiye inyigisho izamara igihe kirekire, uko Roho azabishaka, nicyo nshaka kuvuga. Inyigisho izibanda kuri Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu, kumugira, kumugendana, kubana nawe bidufitiye umumaro cyane. Ubu rero uyu munsi mu gutangira iki kiganiro, nifuje yuko twasobanukirwa twese hamwe ngo Roho Mutagatifu ni nde. Roho Mutagatifu ni muntu ki, cyangwa se ni Imana gute? Ndabizi neza yuko wenda icyo kibazo abantu benshi mushobora kugisubiza, ariko nanjye ngiye kugerageza kugisubiza ku buryo bwanjye nifashishije ibyanditswe bitagatifu, kugira ngo dusobanukirwe Roho Mutagatifu ninde. Ubwo birumvikana, turasobanukirwa ninde, n'ukuntu akora te, mbese Roho Mutagatifu. Muvandimwe wanjye nkunda, ndabizi ko ijambo Roho Mutagatifu urizi, cyangwa Mwuka Wera, ariko ibisobanuro burya tugira kuri Mwuka Wera, kuri Roho Mutagatifu, akenshi usanga ari bikeya. Niyo mpamvu rero numvaga nifuza yuko twese abari kumwe muri uru rugendo rugana mu ijuru muri izi nyigisho, twagerageza gukurikira iki kiganiro, mbese tudasiba, kuko nanjye mu guteguriza inyigisho nzagerageza kugenda buhoro buhoro kugira ngo buri wese abashe gusobanukirwa. Hazabaho wenda igihe cy'ibibazo, ariko icyo gihe cy'ibibazo muzihangane, muzabibaze tumaze kurangiza inyigisho. Uvuga uti nubwo inyigisho irangiye ariko ndacyafite ikibazo ahanaha, kuko kubaza ku munota wa mbere hari ubwo ubaza ibiri mu nyigisho zizakurikiraho. Ndabashishikariza rero mwese gukurikira iki kiganiro, kandi tukagikurikira duteze amatwi, dutuje, turangwa no gushaka kumenya, apana kujya impaka cyangwa se gushaka kunyomoza, gushaka kujambura. Oya, abana ba Yesu ntagaruko bamera. Abana ba Yesu bunga ubumwe muri Roho Mutagatifu. Ntabwo mfite gahunda yo kubabeshya, wenda ngo mbe ndi kubabwira ni mutuze mbabeshye. Oya, Roho w'Imana niwe ugiye kutwiyoborera muri iki kiganiro. Jyewe nta nubwo namenya ngo ikiganiro kizagenda gute. Oya, jye mpabwa titre ibikurikiyeho, utwigisha niwe ukoresha ijwi ryanjye nk'uko umuntu yakoresha mikoro akibwirira abe. Ndabibahamiriza abavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, n'ukuri inyigisho mbaha ntabwo ari zo mba nateguye. Wiya ntabwo mba nafashe igitabo ngo negure ngo tuzavuga gutya ngo ingingo ikurikirwe n'iyi. Oya, utwigisha ni wowe ubategurira. Kubw'ibyo rero nkabambabwira nti mwihangane, mureke tugendane neza nawe, kandi kubera ko azi ibyo dukeneye azabidusobanurira rwose, nimuhumure. Hanyuma igihe kigeze wenda ukabona ukavuga uti ntabwo icyo nashakaga nkibonye, tugiye nibwo washaka kubaza, n'ukavuga uti ndashaka kubaza. Muvandimwe mwiza rero, ihangane, ukomeze, utege amatwi, Roho utwiyoboreye agufitiye ijambo. Gira amahoro ya Kristo. Jyewe Roho w'Imana akoresheje kugira ngo nkuganirize mu ijwi ry'umumararungu Marie Louise, ariko mu nyigisho zateguwe na Roho Mutagatifu, ni jye wenyine umumararungu Marie Louise.
Mbere rero yuko twinjira mu kiganiro nyirizina ni mureke tubanze twiyambaze Roho Mutagatifu kugira ngo ayobore imitima yacu, ayobore intambwe zacu, ayobore ibyiyumviro byacu, maze tube koko abana bayobowe na Roho Mutagatifu. Duce bugufi maze tusenge. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya n'isi zabone guhinduka. Tusabe Imana wamenyesheje abakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Roho w'Imana manuka, manuka. Roho w'Imana manuka, manuka. Roho w'Imana manuka, manuka. Imitima yacu ibone. Roho w'Imana nzima, turagukeneye mu mitima yacu, turagukeneye mu bikorwa byacu bya buri munsi, turagukeneye kugira ngo twiyoborere, abigisha baragukeneye kugira ngo babashe kwigisha neza bakore ku mitima y'abakeneye kwigishwa. Roho w'Imana turagukeneye kugira ngo ibikorwa byawe bikomeze byiyoborere isi. Dukeneye ku isi iva mu mwijima ikajya mu rumuri. Roho w'Imana turagusabye ngo umanuke maze utwiyoborere. Abigisha baragukeneye, abigishwa baragukeneye, abakristu turagukeneye, kw'imitima yacu ibone. Roho w'Imana turagukeneye, turifuza yuko ukomeza kubana natwe, turifuza yuko ukomeza kugendana natwe. Ngwino Roho w'Imana nzima, ngwino muhoza imitima ibabaye, ngwino wowe ususurutse imitima ikonje, ngwino wowe ugarura imitima yahabye, ngwino wowe umara agahinda abagafite, ngwino wowe uhanagura amarira yacu maze tukongera tukaba bashya. Ngwino rumuri rw'imitima yacu, ngwino mbaraga dukesha ubuzima, ngwino bwoko bwacu, ngwino kivugo cyacu, ngwino buzima nyabuzima. Twese turagukeneye. Abakire baragukeneye, abakene baragukeneye, abantu baragukeneye, kw'imitima yabibone. Roho w'Imana nzima, ibyiciro byose by'abantu biragukeneye. Urubyiruko ruragukeneye, abana baragukeneye, abagore baragukeneye, abagabo baragukeneye, abasore n'inkumi baragukeneye, abasaza n'abakecuru baragukeneye, abasenga baragukeneye cyane, ariko n'abadasenga baragukeneye, kugira ngo utwike ikibi kiri muri bo maze bahindukirire Imana. Roho w'Imana, buzima bwacu tutagufite ntabwo twabasha kubaho, ntacyo twakwimarira utaduhagarikiye. Umuntu ntacyo yashobora, nta n'icyo yagira kiri cyiza. Sukura ibyanduye, sukira utuzi ibyumiranye, umuri inkomere, urushya imitima ikonje, ususurutse imitima ikonje, kandi iyabaye rutare uyoroshye.
bagenzi bagana mwijuru twese turagukeneye abatowe baragukeneye w'imitima yacibone roho w'imana manuka roho w'imana manuka roho w'imana manuka imitima yacibone. Bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, Roho Mutagatifu niwe mbaraga zacu. Roho Mutagatifu niwe udufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, niwe uduhumura mu ngabire ze uko arindwi ndetse n'izindi ngabire nyinshi zikubiye muri za ngabire ndwi. Niwe rero uduhumura akatwereka igikwiriye maze tukagendera muri we. Roho w'Imana nzima rero iyo amaze kugendana natwe, ibyari byiyumviro bibi bihinduka byiza, maze ibya ahari umuriro hagahinduka amafu, ahari ubukonje hahinduka ubushyuhe, ahari ubushyuhe hagahinduka ubukonje, uko Roho w'Imana abona ko abantu babikeneye. Ahari umwijima ahashyira urumuri, Roho w'Imana ahari uburwayi ahashyira ubuzima, ahari ukwiheba akahashyira ibyiringiro. Roho w'Imana ahari ugucika intege ahashyira ibyishimo, ahari agahinda n'umubabaro akahuzuza umunezero. Nguwo Roho w'Imana. Icyo gisobanuro cya Roho w'Imana rero kiragora abakristo benshi kucyumva, kigora benshi kugisobanukirwa. Niyo mpamvu tugiye kumusobanukirwa duhereye ku byanditswe bitagatifu biri muri Bibiliya, ariko kandi n'ibyanditswe bitagatifu biri mu buzima bwacu. Nongere mbibutse yuko iyi Bibiliya ibereyeho twebwe. Haleluya. Ibereyeho twebwe, ni ukuvuga ngo iyo tutabaho nayo ntiyari kubaho. Yabayeho kugira ngo idufashe kurushaho kugana mu ijuru. Kubw'ibyo rero tugomba kumenya ko ubuzima bwacu bukomeye, yewe reka mvuge ni bufite n'agaciro kurusha Bibiliya, kuko Bibiliya ni ijambo ry'Imana nyine. Ariko igihe byose bizahinduka bishya, Bibiliya nayo izavugururwa, ariko ubuzima bwawe buzagumaho, roho yawe izabona Imana, ndetse usange ya magambo Bibiliya yaguhaye ariyo yakugejeje iruhande rw'Imana, unezerwe by'iteka ryose. Kuvuga ngo Bibiliya ibereyeho mwene muntu. Haleluya. Bibiliya ntabwo mu ijuru bayisoma, ariko ubuzima bwawe mu ijuru burazwi, mu ijuru urazwi. Haleluya. Bari kugutegurira icyicaro. Yesu yaravuze ati mu ijuru kwa Data hari amazu, iyaba adahari mba mbajyanye tukajya kubana, ariko mbaye ngiye kubategurira kugira ngo aho nzaba namwe ariho muzaba. Haleluya. Mu ijuru kwa Data hari amazu, iyaba adahari
Bayangiyeyo ngiyeyo kubategura tegura mu gihe gikwiye nzagaruka mbajyane tubane. Indirimbo y'abaporoso hari ukuntu iwacu kuri paruwase ndi umwana mutoya twagize nka ekumenisme, noneho tukajya tugera mu gice mu misa abaporoso bakaza bakaririmba indirimbo zabo n'abagatolika bakaririmba indirimbo zabo. Ibyo bihe rwose twabibayemo, abaporoso bagahuza n'abagatolika, kuko aho nakuriye hari abaporoso n'abagatolika nibo bari bazwi, mbese navuga ngo nibo bari bakomeye kuri paruwase iwacu nyine. Ubwo rero twajyaga duhuza, ubwo izo ndirimbo rero nuko twajyaga tuziga, baba bari kuzibyina tukajya imbere natwe babyitaga gutendereza tugatendereza. Ubwo rero yagiye kudutegurira, naho ngaho navugaga yagiye kudutegurira ibyicaro kugira ngo nawe aho ari nawe tuzaba. Bivuga ngo rero iri jambo riraduherekeje ritujyana kuri bya byicaro, ariko nitumara kugerayo rizaba rirangije umurimo waryo. Haleluya. Muvandimwe, ayo makuru wicara uyazi. Ni ukuvuga rero ngo ubuzima bwawe bukomeye kurusha ibindi byose. Wibuke yuko Imana yaremye muntu yarangiza ikamubwira ngo tegeka isi. Haleluya. Ibi byose rero byaremewe mwene muntu, ntabwo ari mwene muntu wabiremewe. Haleluya. Ahubwo byaremewe mwene muntu kugira ngo bimuherekeze. Haleluya. Kugira ngo bimujyane nibimugeza ku marembo y'ijuru byisubirire inyuma. Ibi rero turimo ni iby'igihe gitoya, ariko duteguriwe ubukwe bw'igihe kirekire. Amagambo twasomye muri Bibiliya azaduherekeza. Ubwo rero nashakaga kukubwira muvandimwe, ntitureba amagambo yanditse muri Bibiliya, iyi ngiyi yanditswe mu mpapuro, ariko tunareba amagambo yanditse muri Bibiliya y'ubuzima bwawe. Kuvuga ngo hari igitabo gikomeye cy'ubuzima bwawe kiri mu ijuru. Icyo gitabo rero burya ibikubaho ku isi bifite aho byandikwa mu ijuru, kuko urukomeye cyane. Muvandimwe wanjye nkunda, ibikubaho ku isi bifite aho byandikwa. Hari marayika ushinzwe kureba akantu kose wakoze, hari mbese hari gahunda ikuriho, wowe ijisho rikubona, wowe utaribona. Ugenda uzikora ikuriho rwose. Uwo mwuka uhumeka muvandimwe, ujye umenya ko ari uw'agaciro gakomeye cyane. Reka rero turebe Roho Mutagatifu mu buzima bwacu bwa buri munsi, tunamurebe kandi mu byanditswe bitagatifu. Reka rero tubanze turebe mu byanditswe bitagatifu, kuko ari byo bituyobora twese, hanyuma tugende tumuhuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi duhereye kuri ibi byanditswe bitagatifu. Tujye rero gusoma mu ivanjili yanditswe na Yohani umutwe wa 14. Turahera ku murongo wa 15. Yesu abasezeranye umuvugizi Roho Mutagatifu. Ni ukuvuga ngo yasezeranyije abe Roho Mutagatifu. Kugira rero ngo abasezeranye Roho Mutagatifu, hari impamvu zari zabaye, mbese ni bimeze bite? Kandi tujye tugira umwete wo gusoma ibyanditswe bitagatifu, kugira ngo tubihuze n'ubuzima bwacu bube butagatifu. Haleluya. Yesu ati, niba munkunda koko muzubaha amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data azabaha undi muvugizi uzaza kubana namwe iteka. Uwo ni Roho nyirukuri isi idashobora kwakira, kuko itamubona kandi ntimumenye. Mwebwe ariko muramuzi, kuko abana namwe kandi akababamo. Sinzabasiga muri imfubyi, nzagaruka mbasange. Hasigaye igihe gito isi nizongere kumbona, ariko mwe muzambona, kuko ndiho kandi namwe mukazabaho. Uwo munsi muzamenya ko mba muri Data kandi namwe mukaba muri jye, nk'uko nanjye ndi muri mwe. Umenya amategeko yanjye kandi akayubaha ni we unkunda. Kandi rero unkunda azakundwa na Data,
nange nzamukunda kandi nzamwiyereka. Yuda utari Sikariyoti aramubaza ati, nyagasani, utewe n'iki kutwiyereka ntiwiyereka isi? Yezu aramusubiza ati, umuntu nkunda azubaha ijambo ryanjye, Data azamukunda, maze tuzaziwe tubane nawe. Utankunda ntamenye n'ijambo ryanjye, kandi rero ijambo mwumvise si ryanjye, ni rya Data wantumye. Ibyo mbibabwiye nyiri kumwe namwe, ariko umuvugizi roho mutagatifu Data azohereza mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose, kandi abibutse n'ibyo nababwiye byose. Mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, sinyabahaye nk'uko isi iyatanga. Ntimukuke umutima kandi ntimugire ubwoba. Mwumvise ko nababwiye nti ndagiye kandi nzagaruka mbasange. Yaba mwankundaga mwakwishimiye ko nsanze Data, kuko Data nduta. Dore mbibabwiye igihe cyabyo kitaragera, kugira ngo nibiba muzemere. Sinyivuganye namwe byinshi, kuko umugenga w'iyi si aje. Nta bushobozi mfiteho, ariko aje agira ngo isi menye ko nkunda Data, kandi ko nkora uko Data yantegetse. Nimuhaguruke tuve hano. Aya na magambo y'ivanjiri ntagatifu. Aleluya, tuguhaye impundu, Yesu Kristu. Aleluya, turagushimiye twese hamwe. Aleluya, turakuyobotse. Yesu ntushobora kwibeshya no kutuyobya. Aleluya, tuguhaye impundu, Yesu Kristu. Aleluya, turagushimiye twese hamwe. Aleluya, turakuyobotse.
Muvandimwe nkunda rero tugiye gukomeza iki kiganiro muri aya magambo matagatifu tumaze kumva tuyahuza n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Mbateguza rero ko mu gihe tugiye kutanyina muri iki kiganiro tugiye kwinjiramo aya magambo tuzagenda ijambo kurindi kuzageza tuyarangije bizadufasha kurushaho gusobanukirwa ko Roho Mutagatifu akora n'uwariwe. Ni ukuvuga ngo Roho Mutagatifu uyu munsi ntabwo igisobanuro cye twakirangiza ariko ubwo twatangiye. Haleluya. Ko biri kose uwumviye inyigisho y'uyu munsi hari icyo ari busigarane mu mutwe no mu mutima we. Tumaze rero gusoma muri Bibiliya amagambo Yesu yatubwiye, reka tugerageze guhuza n'amagambo y'ubuzima bwacu bwa buri munsi kuko Yesu yigaragariza muri twebwe, Roho Mutagatifu agakorera muri twebwe. Mu by'ukuri Roho Mutagatifu rero ni umwe mu bapersona batatu nk'uko tubisoma hano mu byanditswe bitagatifu. Yesu yavuze ati naje gukora ugushaka kwa Data utankunda ntamenye n'ijambo ryanjye kandi rero ngo kandi rero ijambo mwumvise si ryanjye ni rya Data wantumye. Ngo ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe ariko umuvugizi Roho Mutagatifu Data zohereza mu izina ryanjye niwe uzabigisha byose abibutse nibyo nababwiye byose. No kuvuga ngo hari Data hari mwana ari buri kutubwira uyu munsi muri iri jambo nyine ari utubwira aya magambo, hari na Roho Mutagatifu azohereza namara kugenda. Aravuga ati bafitiye umumaro ko ngenda kuko nagiye nabwo Roho Mutagatifu yazaza. Ubwo rero muri iki kiganiro tuzagerageza kubona impamvu Yesu agomba kugenda kugira ngo Roho w'Imana akore. Ese ni iyihe? Tuzabisobanukirwa mu humure. Ariko uyu munsi tugomba kumenya ko Roho Mutagatifu ari umwe mu bapersona batatu. Ni ukuvuga ngo hari Imana Data, Imana Mwana n'Imana Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu rero akaba ari we mbaraga z'Imana akoresha mu bantu. Tuzagenda tubisobanukirwa buhoro buhoro. Jewe rero ukubwira reka ngerageze guhuza ubuzima bwanjye n'aya magambo tumaze gusoma kugira ngo nawe uwumve aho wakabaye werekeza ikiganiro cyawe cyangwa guhuza ubuzima bwawe na Bibiliya. Jewe Roho Mutagatifu namubonye namwinginze kugira ngo anyisobanurire. Ni ukuvuga ngo nkuko nagiye mbitanga mu buhamya bunyuranye nabayeho nkunda Yesu ariko nkumva hari ahantu bitagera kuko Yesu sinamubonye n'amaso. Nibyo iwacu nkiri muto yabajyaga batwerekanye na masinema ajyanye n'ivanjiri yasomwe uwo munsi nkabona Yesu navuga ngo naramubonye ariko numvaga naramubonye mu mafilime nkavuga nese none se kuki ataza ngo tuganirize none se umuntu uri muri filime aravuga none se ubu namuganirizane nkabona ndamukunze ariko nkumva ndifuza yuko yanamvugisha yananganiriza. Mbaho gutyo rero igihe cyarageze nyagasani Yesu arabikora nk'uko nabibabwiye bwo n'ubuhamya burebure ntari busubiremo ariko buri kuri YouTube. Noneho Yesu amaze kumbonekera amaze kunganiriza numvise koko ko Roho Mutagatifu agendana na Yesu. Nukuvuga rero ngo ibintu nzabafasha gusobanukirwa kuri Roho Mutagatifu ahanini nzahera ku byo njyewe nibonyeho njyewe ntabibonye ahandi ahubwo mbyibonyeho. Yesu ni inshuti magara yacu. Afite imbaraga akoresha ari nazo mwuka we, mwuka w'Imana, mbese ari zo mbaraga zitwumvisha, zitwemeza. Haleluya. Ubwo rero Roho Mutagatifu nyine uko nabonye akora numva njyewe niyamanutse uko mwumva muri njyewe numva ari nk'umuriro ariko utotsa. Ariko ari amagambo tuvuga ngo asusurutse imitima ikonje njyewe ndayumva pe kuko niko abigenza pe ujya kumva
warukonje simuse nabigerageza kuvuga ngo nari mvuga ubukonje nutekereze bwa bukonje bw'umubiri bwo kwifubika ariko reka aribwo duhera wenda kugira ngo tubyumve neza kuko utumva ubukonje bw'umubiri nubwa roho sinzi ko wabwumva hari ukuntu roho ibikonjereye uri gutekereza ibintu bikomeye byaguciye intege ukumva mbese wabaye ahantu wo kwiheba roho mutagatifu yamanutse rero bya bindi byose bituba nk'ukuyemo igikote cyagushyushya gugahita byose bijugunya asiga kumva imba agazumwuka haleluya ukumvura neza rewe cyane roho mutagatifu atera ibyishimo byinshi cyane tuzagenda tubiganiraho ukuntu roho mutagatifu wenda agenda tumanukiraho ngiye nkurikije uko nabibonye wenda ku rwego sinzi niba ari rurerure cyangwa rugufi ntago mbizi uko roho w'imana yereka abantu ariko ku rwego namwakiriyeho mbasha gutanga ubuhamya kandi burebure haleluya nuko roho mutagatifu rero ndamwinginga nabanje gusaba ndamubwira nti rero nari ntangiye gukora muri yubire nkabona ngomba kwigisha kuri roho mutagatifu ariko nkumva mu by'ukuri nta bisobanuro bya roho mutagatifu mfite nibwo rero nakoze isengesho ryo gusaba roho mutagatifu ngo anyisobanuririre kandi ndamusaba ni Yesu nawe rwose unyibwire mbese nasabye ko na banyisobanurira banyibwira nkamenya ngo turi kugendana na Yesu nkunda ameze gutya roho mutagatifu akora gutya Imana data bimeze gutya mbese ayo makuru numvaga nkeneye kuyamenya kandi ubwo buhamya narabutanze igihe cyarageze rero biraba ndagira ngo mbahamirize yuko Imana tubwira ari Imana yumva hacyo wayisaba ngo ikikwime kandi nkuko nabivuze mu minsi ishize niyo wasaba ikintu n'ugihabwe suko waba wakimwe ahubwo Imana ikurebera igikwiriye akaba ari kiguha haleluya arebe kavuga iti mwana wanjye ndabona ko washeze ushegeye ikintu kiniki ariko uko bagikoresha ntago ubizi mvandimwe uri umuntu mukuru nawe unteza amatwi umwana aje akakubwira ati murushinge cyangwa urwembe ntago wahita urumango nukubera ko yari ugusabyarira oya rwose hari uburyo nawe ugera ukavuga uti mwana wanjye uru rushinge sindugu urwembe sindugwa rurakujomba kandi ingaruka cyangwa se ikonsekwense z'uko waba wamuhaye urwo rushinge nizo zaba mbi kurusha ko warumwima rero hari igihe natwe dusenga dusaba Imana iyi n'iyi roho mutagatifu tumubwira ngo tugire gutya ntabwo Imana ihita ibikora kubera ko twabisabye ahubwo ibikora kubera kwibona ko bikwiriye haleluya muvandi muranyumva ntabwo rero ibyo ngibyo bivuguruza amagambo Yesu yavuze ati icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye kandi mwemera muzagihabwa mubyizeye muzagihabwa ntabwo ari ntabwo bivuguruzanya ahubwo biruzuzanya data zaguha icyo uzasaba data cyose nyine mu izina rya Yesu ariko kandi azareba ikigukwiriye ntabwo kubera ubwenge bukeya bwacu ntabwo uzasaba ngo mana ngo nkorere ibiri ijana kandi areba imbaraga zawe zitwara ibiri icumi ngo abigukorere kubera ko wabiririye oya data nk'umubyeyi aduha ikidukwiriye kandi icyo aduhaye aduha kukinezerwamo aleluya aduha igikwiriye kandi akaduha kukishimira kizera ko aho ngaho turi kuhumva ntabwo aba yabitwimye ahubwo ibyo dusabye bimutera nawe kubitekereza akabirebaho hanyuma akaduha ibikwiriye haleluya ubwo rero roho w'Imana aduha niwe mbaraga z'Imana aduha kurikije uko data yategetse kuko data ni data nyine nkuko no mwise tugira ba data bakadushishoreza data akakubwira ati jya kwiga twahani kenshi hari amashuri twize turira murabizi bavandimwe kera nyiri muto yangewe nashatse kuva mu ishuri ngo njye gukora akazi ko mu rugo kora ko nabonaga nk'abantu b'abakozi bo mu rugo bavaga iwacu nyine mu cyaro bakadusiga bakava mu ishuri noneho nyuma akazaza afite agakanzu keza cyangwa udukweto twiza tukazajya tujya kutumutira avuye mu mujyi amubona ukavuga uti ye baba we nangize ubuzi ibyo kwiga bimariye iki akakenda keza nzakabona ryari hayi nkoni twarazikubiswe dushaka guta ishuri batubwira subira mu ishuri ntabwo ari uko data ayashakaga ngo wenda ngo nige ngira icyo mumarira ahubwo yavugaga ati mwana wanjye imbere hawe
hazaturuka hangaha nibyo koko kandi uyu munsi bavandimwe jewe mpora nzamuye amaboko nshima mubwira ni Yesu warakoze ubuse papi yatankubitira kwiga cyangwa se ababyeyi banjye bataza kugira igitsure mu myigire yanjye bumba ndi he siko nari ko wenda ntazi no gusoma mbese ndabitekereza nkavuga ni Yesu we uri uwo gushimwa uri uwo kubaho ibyo ni roho w'Imana rero wabikoze arikoresheje ababyeyi banjye kuko hari umugambi Imana yari mfiteho nimara gukura rero umugambi w'Imana usohora ariko ufashijwemo Imana ibifashijwemo n'abantu dufite ba data rero nicyo navugaga data kurebera igikwiriye akanakigukubitira bibaye ngombwa twarazikubiswa inkoni nyinshi wanyara kuburiri data akagushyira hasi agakubita ukazareka kunyara kuburiri kubera ko uziko mbese bari bukumerere nabi burya rero iyo umwana arezwe bajeyi ntagamenye ubwenge data yatubereye maso haleluya yatubereye maso kugira ngo tutazakura tukaba ibigoryi tukira ahangaha ahubwo ndagira ngo abantu baba bafite ikibazo cyo kunyara ku buriri kandi ari bakuru bibaho rwose ari uburwayi n'ukuri tujye twibuka tubasabire tumva ashaka ko tuzafata umwanya tukabasengera ni ikibazo gikomeye ni ikibazo kibabaje hari ababa banyara ku buriri ari abantu bakuru umugabo umumama twose ugasanga yanika matora nk'umwana ari uburwayi si ukuvuga ngo wenda ngo nuko ngo atagira ubwenge ndagira ngo mbabwire bavandimwe ko nta bwenge dushyira mu kumenya ko ninjoro kwa kuri ukanguka ukumva ushaka kujya kuri toilet ukajyayo nta bwenge dushyiramo hari abantu rero batagiriye ubuntu bwo kubona iyo ngabire yo kuba bakwikangura ahubwo bikajya bitunganira aho ngaho ku buriri tujye tubasengera ariko uwabazi umuntu ufite icyo kibazo amubwire ko mu minsi igiye kuza tuzapanga isengesho ry'iminsi itatu tugasengera abo bantu bafite icyo kibazo reka rero dukomeze dusenge kandi tuganira muri roho mutagatifu mbabwira ni impamvu ababyeyi bacu bagiye batubera amaso cyane nuko bagiraga ngo tuzavemo abantu bashyitse kandi kubera igitsure cyabo koko hari ibyo twagiye tureka tutashoboraga kureka iyo hatabaho icyo gitsure nuko rero nuko data wo mu ijuru atubereye maso yarangiza akadutumaho umwana we akaduha n'imbaraga zidushoboza gukora icyo ashaka gaya makuru yo mu ijuru ko rero roho mutagatifu uyu munsi tube dusubitse ikiganiro twumvise neza yuko ari we mbaraga z'Imana ari we mwuka w'Imana ari we uduhumekeramo kugira ngo dukore ugushaka kwa data ndamushimira ko yanyiyeretse yanyihishuriye ariko mu by'ukuri anyihishurira ntabwo yanyishuriye kugira ngo mumenye nzajye nirata mu bandi ngo ndamuzi oya yanyishuriye kugira ngo mumenye mubwire n'abandi ndamushimira ko ingabire yamaye ku buntu ari iri gukora uyu murimo hari abo izakiza wenda bakeya ariko bariho ko na Yesu yaravuze ati aya ni amaraso yanjye amenewe benshi ariko si bose ibyo mpora mbivuga niba Yesu yarajaje kurokora mwene muntu wese ariko bakanga kumwumva ntago amagambo y'umumararungu Mari Luwize ari azagenda ngo agere ku bantu bose ntago byakunda ariko bakeya azageraho cyangwa se benshi uko nyagasani abishaka azabagirira umumaro kandi ubwo buhamya murabufite bavandimwe nk'uko uko roho w'Imana akora uyu munsi rero tugiye gusubika iki kiganiro twemeranyijwe ko roho w'Imana ari imbaraga zacu ari we mwuka duhumeka ari we udufasha kumva no gusobanukirwa ibyo tubamo mu rugendo rugana mu ijuru tugira amahoro ya Kristo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.